Mwese kudukurikira muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi. Uyu munsi turi mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Nyamiyaga. Ni akarere kagizwe n'imisozi, akarere abaturage bakora ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi. Muri iki kiganiro tugiye gusura umuhinzi Nzabandora Fabien. Ni umuhinzi mworozi akora ibikorwa by'ubuhinzi agakora n'ibikorwa by'ubworozi. Tugiye kurebera hamwe uburyo ki yabashije guhinga urutoki nirwo duhereyeho, urutoki yahinze mu misozi akabasha gutunganya ubutaka akarunda amabuye ngo akaza kuhagira ubutaka bwiza abasha guhingaho urutoki ngo rukaba rutoshye nk'uko tugiye kubibona muri iki kiganiro. Reka rero turebere hamwe muri iki kiganiro uburyo ki urutoki rwe rumeze. Ni ikiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi kuri Royal TV, nge ni Fulgence Akizuwera. Yego. Ni meza. Tuje kubasura rero. Tugiye kureba ibikorwa byanyu by'ubuhinzi. Tugiye kureba hamwe uko mwahinze urutoki. Nzabandora Fabien ni umuhinzi mworozi atuye mu karere ka Gicumbi mu murenge wa Nyamiyaga. Avuga ko aho yahingaga bisanzwe kimwe nk'abandi bose ariko mu buryo budateye imbere. Nyuma ngo yaje gutangira umushinga wo korora ingurube, abona biramuhiriye kuko yanabonye ifumbire ihagije bituma yunguka ikindi gitekerezo cyo guhinga urutoki. Umwaka n'igice urashize atangiye ibyo nk'uko abivuga. Nitwa Nzabandora Fabien. Aba nkuye mu murenge wa Nyamiyaga karere ka Gicumbi, aba ndi umuhinzi w'urutoki nk'uko namwe mubibona. Nkora n'ibindi bikorwa, ndi umworozi w'ingurube, nkaba n'umuvumbu. Hashize umwaka n'igice mbitekereza, nabanje korora ingurube. Ingurube mbonye zifite ifumbire, ndavuga nti iyi fumbire ntago yampfira ubusa, reka ndebe uko nahinga urutoki, njye nkoresha iyo fumbire mu rutoki. Mbere na hingaga bisanzwe nk'abaturage bandi basanzwe mpinga ibishyimbo, ariko byari ibishyimbo bya mishingiriro. Mpinga amashyamba, nateraga ishyamba, nari mfite pipinyeri nkatera ishyamba, no guhinga ibishyimbo n'amasaka nko inaba mu karere ka Gicumbi. Ibyo bintu bari basanzwe babihinga, ariko ndavuga nti ibingibi ndabona ntabwo byazangeza, reka ndebe ibikorwa bingahe ari byo nkora. Mbanza korora ingurube nyine, maze korora ingurube mbonye ifumbire mbonye ari nyinshi, ndavanireka ndebe uko nahinga urutoki. Akarere ka Gicumbi ni kamwe mu tumisozi miremire Nzabandora Fabien ngo byamutwaye imbaraga kugira ngo abashe kubona ubu butaka ahingaho urutoki. Byamusabye gutongora amabuye yari yuzuye umurima, ayarunda mu buryo butangaje, ayahiraho akora ubutaka butunganye, maze ahinga urutoki rumera neza mu buryo butakekwaga. Ni mu gihe cy'izuba, ariko uburyo urutoki rutoshye wagira ngo aruhira, nyamara ngo sibyo. Akeka ko rwahishimiye bitewe n'uko yahatunganyije, ngo ntiruratangira kumuha umusaruro kuko harimo ibya mbere. Ariko ngo arabyizeye rwose agendeye ku bitoki ibya mbere birimo, kandi ngo rwira neza ubundi mu nshuro zikurikira iya mbere. Rwose byantwaye imbaraga nyinshi, naraje mpareba hari amabuye menshi, ndavuga nti aya mabuye ntabwo nayatera mu rutoki. Ndavuga nti reka ndebe ukuntu nyapanga uruhande rumwe se n'ukora amatarasi, noneho nimara kuyapanga itaka risigaye ryo ntera mu rutoki nk'uko namwe mubibona.
urupano murabona ko uko rureshya rurasubura hafi metero n'igice namabuye ubu kujya hirya gucya harimo nka santimetero 80 ehagura hagana hejuru naho nashyize wagataka kugira ngo urukuta rumere neza gucya nakoresheje abakozi ntago ari nge wabikoze ngenyine twarafatanyaga ari nge mberekera ukuntu barunda yamabuye uko ngiye nabyifuzaga ahantu twagoze igice cy'umwaka amezi atandatu dukuramo yamabuye tunayapanga gucya na amezi atandatu nkoresha abakozi batandatu ubwo rero dukoze imibare n'abahembaga 700 buri munsi kandi bakoze uretse kuwa gatandatu no ku cyumweru niwo munsi batakoze ubwo rero urumva ko mu cyumweru natangaga 2400 ku muntu umwe ubwo rero nakuba gatandatu urumva ni hafi 20 n'ibindi ubwo rero mu kwezi wafuga bafata ayo mafaranga ukayakuba n'ukwezi ukageza ku mezi atandatu amafaranga wamenya yatwaye nuko ngo yene nta mibare nakoze ariko byahita bigaragara ndakeka ko kubera ko uyu mubuye yavuyemo imizi ishora mu butaka butagira ikibitangira ariko nuko gusasira mbona nabyo bifite aricyo cyatumye urutoki rutuma cyane kubera isasiriho ubizuba rirava hasi yenda agacunya hasi haracunya kugira ngo urutoki ruvome neza niko nabibonye ubu ntago ruratanga umusaruro neza kuko ibi byose birimo ni ubwa mbere ibi byose byanye birimo ni ubwa mbere byanye ubu nibwo bitangiye kuma umusaruro ariko ntago ndatangira gutema umusaruro uzaboneka mu gihe kiri imbere kuko ubu ngubu umubyare nibwo ugitangira gufata ubutaka n'ifumbire kubera ko ari ahantu twakuyemo aya mabuye ifumbire ntago irajyamo hasi ubahangaho ibi byatsi ni imvura nigwa umuntu akongera agasa n'utaba akazana ibindi agasasira ibi byo nibwo bizabifumbire urumva ko urutoki ruzarushaho kuba rwiza narabirebye mbona cyane nabikuraga ahandi nakundaga kugenda nagenda nkabona ahandi hari urutoki rwiza navuga nti byanze bikunze ubutaka bwaho nabonaga n'ubundi ninaha ari nkaho ari kimwe uretse kwenda bwari burimo amabuye ndavuga nti reka ntekereze neza ndebe aho ngo uko wabigenza n'ugukopera gusa ntaho nta namahugurwa ndajyamo na make na rimwe ariko aho ngaho naragezeyo ndareba mbona ukuntu bacukura umwobo mbona ukuntu batera umubyare nanjye ndaza ndavuga aya mabuye nimara kuyakuramo nzatera nkuko nabo ari abateye nteye mbuko ko mbona urutoki rutangiye kuza ari rwiza ku buryo ubu nteganya nubwo ari urutoki rwanjye ari igitari n'igice numva ku bwanjye mu mpande nuko tarahanjye ariko nibanyemera kubagurira nakuhagura ibikorwa byanjye ku buryo nakongenga ingaga gitari n'igice ubu ndimo gushaka amafaranga ndebe ko nakongenga abantu tukagura ntibanyemerera ibikorwa byanjye bizaguka by'urutoki ntabwo banagize ubundi rwemeza mirimo ntago agira ubwoba iyo utekereje igikorwa ugomba kugishyira mu bikorwa kandi iyo ugize ubwoba n'ubundi ntago wabigeraho byanze bikunze ugomba kuvuga uti ndabikora icy'ingenzi ni ukubyitaho kandi ukabikora nta gahato iyo ubyikoreye ari wowe ubyikuriye mu mutima byanze bikunze icyo gikorwa ntago nawe ukora uko ushoboye kugira ngo kiguhe umusaruro hano urabona nyine muri ino misozi y'inaha urabona ko nta rutoki ruhari urutoki rero ntago rushobora kubura isoko kuko isoko hano riri bugufi hari aho bita Rutare hari aho bita Rwanda ndetse n'abaturage b'inaha kubera kubona urutoki ruhari rukeya bagura ibitoki ku bwinshi ntabwo rwose bya buri soko rwose ngiye mbona
amasoko yina azampa azaba hagije kireka nimaze yenda kubona ubundi butaka nkateraho kuko nubu impamvu mvuga ngo zawe hagije hari imodoka zibikura mu mutara ziza zikabizana inaha ngewe rero urumva biza byanambye hari giye yenda bashobora no kubitema ntibibone imodoka uwo munsi irumvikana ko bigeye inaha bitagifite wa mwimerere nk'ibi byanjye ubwo ngewe rero natemye nkakupakiriza imodoka niyo najya nibyumba ibyanjye kubera ko urumva ntago biba byakanambye nge numva rwose nta kibazo isoko ndarifite Nzabandura Fabien avuga ko yateye ubwoko bwinshi bw'insina kuko yarari mwigerageza ngo ntiyari yizeye neza ubwoko buzahemera kubw'amahirwe bwose ngo bwarahemiye nubwo ateganya kugenda avugurura izi nsina mu gushaka imbuto ngo ntibyamuguye hibitewe nuko abaturage yageragaho akabasaba icyororoho batigize bamukoma mu nkokora ngo yarambagizaga insina yabona ari nziza akayisaba umuturage nawe akayimuha atazuyaje kugeza agejeje izihwanye n'ubusu yarafite bwo guteraho urutoki uyu muhinzi avuga ko nawe kuri ubu uwamusaba icyororo atazuyaza kumuha insina nawe akajya kwihingira urutoki kubera ko nubundi ndutera byari ubujyo bwo kugerageza nateye ubwoko bwose kugira ngo ndebe insina nibuza izaba mu butaka bwanjye harimo ibyo kwenga harimo inyamunyo harimo n'iby'imineke byose birimo ubwo ngubwo rero aho natekerezaga aho natekereje gutera ubwoko bumwe nahagana hirya hari nateye inyamunyo gusa inyamunyo 98 aho niho ziri zonyine ariko nteganya kongera ariko mbonye ubutaka ikibazo mfite ni ubutaka gusa nta kindi ubundi umushinga rwose namwe murabibona insina ni nziza ureba n'iriza ubukora imeza ariko batera amazi ukabona kugira ngo turavomerera kandi tutavomerera insina ntago zangoye cyane naragendaga nkagenda nko mu zindi nsina z'abaturage nabonamo insina ishimishije nk'inyamunyo ntabwo ntiwampaye ku nsina ara nkajya kuyiterera akangura ati genda ukuremo imibyare nk'icumi cyangwa se genda ukuremo imibyare nka 20 nta muturage wigeze unyima icyororo nkuko nanjye waza namworoza Nzabandura Fabi uvuga ko ubumenyi afite ku buhinzi ari ubusanzwe asobanura uburyo urutoki rwe arwitaho humba ko amaze kugira ubumenyi ku buhinzi avuga ko abantu iyo bahageze bakibuka amabuye yari yuzuye muri uyu murima mbere yuko atera urutoki ngo bamutangarira gusa ngo bamwihe batangiye kumwigiraho nabo ngo rwatangiye kuza ngo aruba hafi buri munsi kugira ngo rukomeze kugubwa neza gusa we ngo afite n'uburyo arufumbira akoresheje kurusasira ikintu nziho igikoresho wakoresheje nkubwo inaha buri wese afite igikoresho cye ariko ikintu umuntu yitaho ni ukwirinda ibi bikanana bimanuka ibikanana urabikata kuko iyo biriya bikanana uko bigenda bimanuka iyo inzuki zijemo cyangwa utundi dusimba tuba dutaramo iyo indwara ije rero utwo dukoko nitwo tugenda twanduza tuzenguruka twanduza ku yindi mibyare ariko iyo uwo mukanana wavuyeho ntabwo utwo dusimba tuhaza nuko bigenda ubwo rero no guhinga hasi ku nsina ikintu nari nabonye nuko insina igira nyina ikagira umwana n'umwuzukuru insina eshatu gusa urabona ko haruguru ari umuhanda akenshi baraza bagahagarara batekereza ukuntu mbere hari hameze bareba amabuye yari ahari bakavuga bati uyu mugabo ibyo yakoze yakoresheje ibiki bari n'abambaza batese ushyiramo ifumbire mvaruganda ushyiramo ifumbire yihe kugira ngo urutoki rumere gutya ababwira nti ngewe muzi ahantu ko hari hameze icya mbere nabanje gukora nuko nakuyemo ya mabuye mwari muzi hano amabuye ndayamena nyapanga urukuta nanyeje gupanga urukuta cukura imyobo imyobo nshyiramo ifumbire umwobo nabishyiragamo ibitebo bibiri bitatu hanyuma nkanteramo umubyare bakambwira bati se ubu uruhira ntereka da cyokora hari imibyare buriya irimo naciriragayo nazanaga amaganga hajya menaho kugira ngo irusheho kuba myiza ubwo ngubwo nshakaho n'ikindi cyororo kugira ngo ikure vuba nanjye mbone iyo ntera ubwo icyo kintu naragikoze cyo kuzana amaganga nkasukaho ariko handi ni ifumbire isanzwe ubundi nkasasira nta kindi Nzabandura Fabie afite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga ariko ngo yabishyize ku ruhande ayoboka ibikorwa by'ubuhinzi n'ubworozi
yamaze imyaka 8 yose atwara abagenzi kuri moto ariko ngo ntabyishihi yagezeho muri icyo gihe nibwo ngo yafashe umwanzuro wo kuyoboka ubuhinzi n'ubworozi kutaka agenda abona agatera n'ishyamba inzu nziza amaze kubaka imibereho igenda ihinduka bakarya bagasagurira n'isoko kimwe n'ibindi nibigaragaza imibereho myiza ari kugenda ashyikira aha niho ahera yemiza ko umuntu ashobora kuyoboka ubuhinzi n'ubworozi akabishyiramo imbaraga maze akabaho neza nkuko byamugendekeye ubu ngewe ndu umushoferi fite kategori A na B ariko nahisemo kuba mbanje kuza mu rutoki kuruhinga namara kuruhinga nuko yenda ubwo nteganya n'ubushobozi buje mbonye ni modoka ninge wajye uyitwarira njyane uwo musaruro wanje ku isoko urumva rero kuba nge ndu umushoferi nkara nabiretse nkabanza kuhinga urutoki nkavuga nibyo nabonye birusha bimfitiye inyungu kuruta uko nakwirwa mu muhanda yenda ntwara imodoka yundi mbere na akazi nakoze cyane nkibona kategori na baye umumotari umumotari nda nkora nayikoze nawe ko z'ikimotari imyaka 8 ariko mbona mu byukuri mbona nta musaruro ufatika mbona ndavuga nti oya reka mbanze mpingwe uru rutoki kuko najya gahandi nkabona rwose urutoki rushimishije nabare ko subura njye mbikoze ntacyo byanyongerera noneho mpitamo kubanza guhingura urutoki nkuko murubona ubwo nimbona rwose rumu musaruro koko kandi ndabiteganya kuko ndanabibona kuko ntekereje ndeba n'uko imibyari imeze njye nteganya ko naga na banke banki kama amafaranga nkagura imodoka ciriritse ariko nibura umusaruro wanjye nkawujyana aho nshaka yaba i Kigali yaba ibyumba yabaho za rutaye n'ahandi numva nta kibazo naba mfite ubuhinzi bwa mbere rwose bwari ubuhinzi bwo gutunga urugo gusa nta nubwo nasaguraga isoko ariko ubu ngubu urabona kuri urutoki bazarya tuzarya mu rugo ariko dusagurire n'isoko ubonye muri burebe ubworozi bwanjye bw'ingurube rwose ingurube iyo nagurishije uretse ko isoko ry'ingurube dakunda kuboneka cyane kubyana ntago riboneka cyane ariko byanze bikunze nigeze kugurisha ingurube nkuramo miliyoni enye iturimo ubu rero hayo muri buzibone izirimo nazo ndimo gushaka umukiriya kugira ngo nzigabanye ariko ubwo nazo nshobora kujya munsi ya miliyoni n'igice mbona nta kibazo uri buhagere urebe ninzu ubwabyo ninzu nakuye muri ibyo bintu muramuyireba inzu nakuye muri ibyo bikorwa irashimishije igaragaza ko umuntu hari aho ava naho agera icya mbere nabanje gukora naravuze nti ubwo mbonye aya mafaranga ariko mbanze ndebe nshaka aho kuba hasobanutse ubwo nubatse inzu ariko ndavuga nti inzu nayo ntago ihagije ubwo mbere yuko nubaka inzu ni n'ahantu naguze ishyamba ariwo nkuramo ubu bwatsi bwo gusasira bwo gusasira urutoki ubwo rero muri make rwose iryo shyamba ni hegitari enye z'ishyamba urumva rero hegitari enye n'uru rutoki kuva nabonye aho kuba heza hasobanutse igisigaye no kugura imodoka hajya ntwara umusaruro wanjye waba ibyo shyamba narisaruye niba ari amakara ari amasiteri nagerageza nkajya mbyijyanira ku isoko nta muntu n'umwe umpamagaye ngo ngwino ugurire aha ngaha iyo aje nawe abashaka za nyungu abashaka kuza gufata inyungu ariko za nyungu nanjye nzazifata aho kugira ngo ngo wazazifate ndi numva rero mu myaka iri imbere rwose nanjye icyo kintu nkiteganya nyuma yo gusura urutoki Nzabandora Fabien aranatwereka n'ubworozi bw'ingurube avuga ko ari nabwo bwamuhaye imbaraga zo guhinga urutoki mu kiraro cyazo kitari kure y'urugo arasobanura uburyo izi ngurube nazo zimuha agatubutse avuga ko kuzishyira hafi y'urugo ngo byari kugira ngo aziteho buri munsi ntiyemeranye n'abavuga ko zinuka keretse ngo utitaye ibihagije ku isuku yazo Nzabandora Fabien avuga ko ingurube izaguhiriye wabona amafaranga menshi muri ubu bworozi kurusha ubw'inka nawe se ngo ibyara kabiri mu mwaka ikabyara bisaga 8 iyi nyungu kubwe ngo irahagije ni mu kiganiro tugirana mu kiraro cy'ingurube.
harimo ngurube. Ingurube ziroroka ubu nigeze kugurisha igika kimwe nkuramo miliyoni enye. Kindi gika nkuramo miliyoni imwe n'igice. Urumva rero ayo ni amafaranga afatika rwose yakugeza ku kindi gikorwa. Ziri ku buso bungana gutya? Eh ku buso bungana gutya. Eh urabona ingurube iyo ebyiri zishobora kuba mu tuza kimwe ariko zajya kubyara ukayikuramo ukayishyira nko yajyana mu maternite ikagira icyumba ugenda uzikuramo zikajya kubyariramo zijya kubyariramo nkizi tureba hano ubu ngubu zifite igihe kingana gute se ubuzi ni amashashi uretse ko zihaka zifite amezi umunani. Utubwiye gake ku bworozi bw'ingurube ngo zishobora kuba zirushya ariyo mpamvu usanga abantu benshi batazorora. Oya ntabwo zirushya. Ingurube urayimenyereza. Urayimenyereza uko iyumenyereje ibyo imenyeye niko ibitora. Niba uyigaburira kabiri saa sita na nimugoroba. Biba bihagije nk'izi ngizi zigaburira saa sita no ku mugoroba. Mu gitondo ntabwo njya ngabura. Ibiryo byazo kubibona. Ibiryo byazo kenshi. Ntumi Kigali Kigali hari abantu bajya bajyana y'ibintu noneho nkamubwira nti uzikunze nene mu ifuka icumi y'ibiryo ubwo hari umuntu waho mpamagara imodoka ikagenda bakabishyiramo bakabinzanira ariko ubwo urabona ko dutuye no ku makabari ibintu by'ibivuzo nabyo uraza ukaziha nta kibazo byose zirabirya. Urazoza ukazisiga amavuta? Oya. Hari igihe tuzikarabya tukazitera n'umuti. Turazifuhera uraza ukarabye n'uwo muti hanyuma kugira ngo nyine amasazi urabona ko nta sazi zifite ntake. Kandi urabona ko njya kuwutegura uyu mushinga navuze nti ntabwo nkujyana kure ndawushyira bugufi urabona ko ari bugufi mu rugo. Ninsohoka mbere y'uko ngenda mbanze niterera wa maso. Ninaha nabwo nzi ndebe uko zimeze. Bwa bundi bavanga ingurube zigira ibintu. Icy'ingenzi ni isuku aho ziba ngo haranuka hagira ngo ntabwo bibaho. Ni icyo nindaga kuko baza ingurube usanga bazishyize iyo mu misozi kuri y'ingo ngo ziranuka wowe kubera icyo wazishyize hafi y'ingo kandi ukabikora. Njye nagira ngo njye uko nzi mpageze isaha iyo ari yose menye uko itungo ryanjye rihagaze. Ubwo ngubwo rero ibyo byo kuvuga ngo zigira umwanda zira. Icy'ingenzi ni uko zikorera isuku. Buri gitondo ugomba gukuramo imyanda iba irimo ukayishyira aho igomba kujya. Buri gitondo. Ntago nta mwanda ishobora kugira rero ntago ibyo byo kunuka ntago bishobora kuza. Ingurube nk'iyi bishobora kugura nkangahe ingana gutya tuyireba gutya. Ingurube nk'iyi buri mu bihumbi nk'180-160. Kenshi hari igihe utombora ukagurisha no ku kiro. Ukayipima ku biro. Ukayitereka ku munzani. Oya, hari akantu nanjye ntako mfite ariko iyo nabonye nk'umukiriya wo kugura ku biro ukambika gutya. Aho wambitse bihuriye ni akantu kameze nka metero ariko atari metero iyo bita mu metero bushumi. None ukambika mu gituza aho bihuriye niba bigeze muri 180 aba ari ibiro 180. Iyo bigeze mu ijana aba ari ibiri ijana. Icyo gihe kugurisha ku biro rero birunguka. Nabyo birunguka ubundi ikiro ni 2-2.5. Izi tureba zimeze zite kubera ko zivanguye ni dutoya. Izi ni ibyana byiriya. Buriya zirimo zikurikira izi ngizi. Aya ni amashashi hariya niyo masekurume yavutsemo. Ariko ubu harimo n'izo nagurishije nyine babandi baturage baza bati tworoze ku ngurube. Ubwo ngubwo zari zavutse ari 12. Urabona ko hasigayemo esheshatu izindi esheshatu narazigurishije. Izi ngizi zikurikirwa n'izi ngizi hanyuma izi ngizi na ziriya zo zivinda imwe ni ikigero kimwe. Kundeba ingurube imwe ishobora kuzuza ikiraro. Rwose ufite ahantu hagari wororera mu mwaka umwe waba ufite ingurube nyinshi cyane. Ubu zimeze gutya se hari ikindi gishobora gutuma zidakura wenda hari ukuntu bavuga ngo ishobora kubyara ugasanga ntabwo bikuze byose.
Oya. Eh zibaho naje. Kuva ntangi ubworozi bw'ingurube nta ngurube zanje zirapfa. Kubera ko iyo zivutse nk'izi ngizi. Ubona ziteye umuti bita fere. Ibyano ubitera nyuma y'icyumweru bitubitera umuti witwa fere. Bizimo ntacyo zishobora ku. Ntacyo zishobora ku. Kwa kundi bavuga ngo ishobora se kuzirya cyangwa ibyo hari ne nyumvire y'abantu. Ntago bibaho. Hari giye zivuka tutanahari nyinjoro. Mu gitondo ugasanga zirimo zironga. Eh nyinjoro ugasanga zirimo zironga. Usanga abantu bakoze ubworozi bakora ubw'inka sinzi impamvu yo abantu simo kudafata nk'inka ugakora ingurube gutye n'ibuna bishobora kuba ari byo bingutse. Ingurube yunguka kurusha inka. Kuko ingurube tubishyize mu mibare ingurube iturimo ibyana 8 icyanuka ibyara kabiri mu mwaka kandi inka nayo ibyara rimwe mu mwaka kandi ingurube ibyaye ibyana 10 icyane ikigurujije 20 byaba ari 200 mu mwaka ibihumbi 400 yenda niyo nka ivuka rimwe ariko hari igihe ushobora kuyigurisha 200 yonyine cyangwa se 300 ariko urumva ko ingurube ifite ibyirenzaho ya ifumbire bimeze bite rero ku fumbire ingurube ifumbire rwose ifumbire ingurube nubwo bavuga inka ni ingurube zigize ifumbire inka uko ukuyemo iyo myanda yose ushyira mu kimoteri nyuma y'icyumwe kimoteri kiba cyuzuka kajya ugakuramo kajya gufumbira ikindi kugurisha inka wenda mu gice gicya rubona babaye nkaho batoye abagabo cyangwa se kujya gushaka umukiri ukabona ibihambaye cyane ingurube ushobora gukuraho ukamukagurisha nta kibazo rwose nk'umubaraza baza bakora bagasura bati irangurube naguhangana nanjye nkajya nkorora ubu bwoko ko mbona ari bwiza none ubwo ahubwo nti naya hari igihe cyo tutagize ku munzane kubera ko mbamenyeye kuzigurisha mba nzi nibura ngereranyije ingurube ibiri yabifite ahubwo nti ni 70 dore nk'izi ngizi ubu 70 80 niko nzigurisha ahubwo atereka njye korora rero abaturanyi se ntabwo bo baba batinyuka kuza kugura wowe na kugura ko zigurwa n'abantu bakuri gusa oya n'abaturage baraza ba bugufi bakajyana bakajya korora hari uwo wambwiye ejo bundi ati yangurube yawe uzazure kureba uko ingana yarakuye ati yarakuze rwose yajya kungana irangiye kungana n'izi ziri hano reka rero tubashimye mwese mwabanye natwe muri gahunda za Royal TV by'umwihariko mu kiganiro cy'ubuhinzi n'ubworozi twari mu karere ka Gicumbi aho twasuye umworozi akaba n'umuhinzi Nzabandura Fabien yagiye atwereka ibikorwa bye bitandukanye yabashije gukora akabikorera hano mu gice cy'icyaro kandi akabishyira hafi y'urugo rwe akabasha kubyitaho kandi akabikora neza akaba yizeye umusaruro dore ko yatangiye no kubona akagenda arushaho kwiteza imbere reka rero namwe mbararikire gukora ibikorwa by'indashyikirwa bishobora kubageza ku iterambere reka rero mbararikire ikiganiro cy'ubutaha njye na Fulgence Sacyizera Imana ibarinde.